inama y'umunsi. Bera ni ijambo abantu benshi muri mwe mukoresha. Bera means more desirable, satisfactory. Uyu munsi ndashaka kukubwira icyiza kurusha ikindi mu buzima. Bera is a job that pays less with time for your family than a high profile position with a broken marriage. Icyiza ni akazi kaguhemba make ariko kaguha umwanya w'umuryango kuruta wa mwanya w'icyubahiro ukomeye hahandi uhembwa akayabo ariko ufite urugo rusenyutse. Better is being okay with your singleness. Icyiza ni ukwihanganira igihe cy'ubugaragu bwawe kuruta kugira inyota n'inzara by'urukundo utizeye rutuma ufata icyo ubonye cyose bikarangira wikoreye ibikomere birenze ibyo ufitiye ubushobozi bwo kwivuza. Better is being humble and let God elevate you than being ambitious and trying to make a name for yourself that you have to sustain. Icyiza ni ukwicisha bugufi Imana yonyine ubwayo akaba ari ikuzamura biruta kwimanika mu kirere wowe ubwawe kandi nyamara imbaraga n'ubushobozi bwawe bwako kanya atari byo bigena igihe uzamarayo. In a blink of an eye everything can change. Mu kanya nk'ako guhumbya byose byahinduka. Better is to love someone you can't have than having someone you can't love. Icyaba cyiza ni ugukunda umuntu udashobora kugira kuruta kugira umuntu udashobora gukunda. Ni byiza kwishimira ibintu udafite kuruta kugira ibyo udashobora kwishimira. Kuvunika urara amajoro, kunyagirwa, kubwirirwa ariko ukabyigezaho biruta kubihabwa n'undi muntu kuko ijambo ngo yataza kuba njye ntiwari buhagere riryana mu matwi. Ubwiza ukuri nahitamo kuba umurizo w'intare kuruta kuba umutwe w'imbeba. Buriya kuza tukagendana byaba byiza kuruta kumbwira inzira. Ijisho rifite imboni ityaye ryaba ryiza kuruta ugutwi kuzi kumva kuko inama nziza ishobora kukujijisha ariko urugero iteka rutanga ibisobanuro byuzuye. It is better to be a hustler than a slave. Nahitamo kuba indushyaho kuba umucakara. And of course I would rather be alone than pretending that I'm alright. Kuguma njyenyine byaba byiza kuruta kujijisha ko meze neza. Byaba byiza kandi gupfa uhagaze ku birenge byawe kuruta kubaho upfukamye. Nahitamo ko uburi icyo uvuga ku byo nkora kuruta kubura icyo nkora ku byo mvuga. Ese mbwira, did someone tell you that a gain in one direction means a loss in another one? Haba hari uwigeza kubwira ko iyo wungutse hamwe ahandi biba byasabye kuhomba kugira ngo ugire icyo ubona bisaba kugira icyo utanga. Ikindi nashakaga kukubwira mbere y'uko nsoza is that less is more. Ndashaka kukwigisha ukuntu byaba byiza kugira bike byinshi. Tuba mu isi yatwawe cyangwa se iyobowe na consumerism. Consumerism ni ugukenera byinshi kandi kibabaje nuko birangira n'ubundi tutagize ibihagije. Buri kanya mu matelefone yacu tuba twakira adverts, tuba twakira amatangazo atubwira ko tugomba guhaha byinshi, kurya byinshi, gukora byinshi. Ugeze muri Amerika ho wakumirwa, watungurwa n'umubare w'ibintu abantu baba batunze mu ngo zabo. Hahandi ukenera gufata cereals zo gushyira mu mata, mwiduka ugasanga hari ubwoko 50 bwose ugomba guhita. Gusa ugeze muri Spain wasanga bitandukanye kuko ho byibuze haba hari nk'ubwoko nka 5 ukaba wabasha guhitamo bikoroheye. Simvuze ko muri Spain iyo politike ya consumerism ishishikariza abantu kugira byinshi dahari cyane ko ari nayo iyoboye isi, ariko si cyane nko muri America where Americans are known to live beyond their means with some people having a lot of debts than savings. Abanyamerika bashaka gutunga ibya mirenge, niyo mpamvu amafaranga y'amadeni baba bafite abaruta kurayo bizigama. Yes, birashoboka ko byaba terwa n'inguzanyo z'amashuri, amazu bakodesha ahenze, ariko hari ubwo usanga umuntu agura ikintu adakeneye kukireba gusa kumva bihagije. Less is more. Ndashaka kuguha impamvu nkeya zikwere ku buryo kuba minimaliste kugira cyangwa se gutunga bike biguha byinshi. Number one, less stuff, more space. Kugira ibintu bike mu nzu byongera space plus cyangwa se umwanya.
Uracyafite amasafuriya nk'atanu yose yapfumutse utagikoresha, inkweto zishaje utacyambara, udashaka kujugunya cyangwa se gutanga. Nyamara inzobere mu buzima bwo mu mutwe zo zigaragaza ko imiterere y'ahantu uri igira uruhare rukomeye kuri mudu yawe cyangwa se uko wiyumva. Akajagari ntikaguma huba gusa, kimukira no mu mutwe. Intebe nke, salon nini, bike byinshi. Less spending, more saving. Ese wabonye ko iyo ugabanyije gutagaguza amafaranga usavinga cyangwa se uzigama menshi? Ndabizi ko hari igihe uva mu isoko wicuza ingano y'amafaranga uhasize ku bintu bimwe na bimwe utarunakeneye cyane. Ariko sindabona na rimwe umuntu wicuza ko yazigamye. Ugabanyije kuvuga wumva cyane. Iyo uretse kuryagaguza saa sita urya neza ifunguro rifite ireme. Iyo gushidikanya kubaye guke, kwizera kuba kwinshi. Iyo urwango rubaye ruke mu mutima, urukundo narwo rubonaho rujya koze. Enough is never enough. Maybe less is more. Nyamara bike bishobora kuba byaguha byinshi. Less is more. Bike byinshi. Nitwa Claudette Nsengimana, ndabashimiye mwebwe mwese muherereye mu bihugu bitandukanye ku isi mukurikira inama y'umunsi buri munsi. Wowe ufata akanya kawe ukansigira commentaire, Imana iguhe umugisha. Izindi zo mbuga nkoranyambaga nkoresha rero, kuwaba wifuza kuganira nanjye mu buryo bwihariye, haba Facebook, haba kuri Instagram ushobora kunkurikira, haba kuri email ushobora kunyandikira, kuri WhatsApp nubwo message abari nyinshi ariko ndagerageza gusubiza. Hanyuma kandi mbere yuko ngenda kandi ndashaka kubwira wa muntu utazi guteka, abakobwa n'abadamu bashaka gutera neza kandi mu gihe gito, ukaba wagira ikibuno no munda wifuza bitaguhenze, abantu mubangamiwe n'umubyibuho ukabije, imisatsi icika yanze gukura, abantu barwaye ibiheri byanze gukira, hari YouTube channel yitwa Celine Horace. Wasangaho igisubizo cya buri kibazo cyose ufite aka kanya, abantu bazengerejwe n'uruhu, hariho byose byose ushobora kuba wakwifuza kumenya, ndetse n'uburyo wabikoramo, aho wakura amavuta yakesha uruhu rwawe, yakuraho amatashe, icyo wakora kugira ngo umusatsi wawe wanze gukura ukure, uburyo wabigenza kugira ngo wikorere keke mu rugo. Hariho ibintu byinshi bijye bitandukanye nk'uko mubibona. Kora subscribe, like and share kuri Celine Horace channel. Uzanshimira nyuma, ndabizi.